Baby, I go give you Anything, anything I and want. everything you want. Just, baby, Baby. Can't you see this? Every time I need you, oh my gosh, Jackie, I wanna take it all. I wanna take it off. Buli lwe nkulaba ngo chérie. Nanjye nuko gira bwangu ndakubona nkasura umugara. I wanna take it off. Buli lwe nkulaba ngo chérie. Nanjye nuko ndakubona nkasura umugara, my baby. Sinshaka guta umwanya, aho bipfira ndahazi, nta mpamvu yo guhisha ikindi ku mutima. I love you, I need you, sinazuyaza igipimo cy'urukundo cyazamutse, ndokerwa muri urusenda, ndahumeka nk'uwabuze umwuka. Ah, ah, muri urusenda. I wanna take it off. Buli lwe nkulaba ngo chérie. Nanjye nuko. Say, hey, hey, oh, oh, hey, hey. ID Beyond Records intanetwa kambatera inkuru y'umukobwa mwiza yibera mu cyaro kandi yaciye ibintu, abasore baramukunda ariko abakobwa ntibamwiyumvamo, bamwita umwibone, bamuziza iki? Ngo yigize umunyakigali, ngo yirira amafiriti gusa, ngo ntagishaka gusangira nabo, ngo ntiyaryama amesa yanduza amenyo. Ntiyakoga gifura, yiyogeraga ivu, aradefiriza cyangwa agatera kanta, azi kurimba cyane, yambara gudire, ngo niwe nyampinga mu rusisiro. Oya, ntiyatonora ibitoki ngo amakakama akamujya mu ntoki ze, kandi ntiyahata ibirayi ngo agomba kubaho nk'abanyaburayi. Avuka kwa Veneranda kandi ngo nibo bakungu. Konde boy. They call me Burner. Platnumz. Byose bishyira hasi ubuzima hano. Sibyo fandi gera wantumye se singibi. N'isaha se muri makuza ntabwo tujya tureba isaha. Ikigo nukambarere ibiki bivuze iki? Hasi mwese mushyira hasi, tugeze mushyira hasi. Afande, ndasigarana Shyira isaha. hasi hano ndeba hano. Icyembere kwanza, ah, shyira iyi saha ikure. Ngeze muri makuza ntabwo tuzamenya time. Kuramo. Afande, wadushyiremo. Tuzajya tumenya risanga tuyemo. Ujye mu mukandara. Umukandara ntawe ufite. N'inkweto shyira. Uwo ntawe ufite. Inkweto shyira ziri. Rinete zo zituma menya gusoma. Shyira hano. Ugiye mu ishuri, ugiye mu ishuri. Afande, ese nzajya ndeba nijoro? Shyira hano wowe. Ngiye byose byarangiye fandi, nta Inkweto. kintu gisigaye. Inkweto. Inkweto se? Inkweto ushyira hano. Muri si inkweto. Shyira hano. Afande, ariko washyizemo Zazimba imyaka. mu iminsi 3. Afande, dore njyewe nazihashize, afande. Agaciro rugajyanye hano ariko hatazagira umuntu uyikora. Aho. Nayiguze mu Bugande muri 84. Nta Ese yavuye mu Buholandi? Ngiye kubafunga iminsi 3. Icyo bari mwinjire. Iyi rero isukari danje. Ese nzavamo ryari? Aya mazi ari hano mujye muyakaraba kwanza, mujye none mukaraba ahubwo. Mukaraba none. Dukaraba. Mukaraba. Afande, basi nguhe nimero yanjye uze kumpamagarira se madamu, mubwire yuko Tuvuga ko twadeheza hano, ubu ngubu turavamo hano. Mubwire ko rwose Mbese nkuba ntabwo tugemura bamufashe. turabwirirwa. Nkuba bamufashe arahita abyumva. Koropesho ngiyi. Murakaraba n'amazi arimo, mukoropa amaraso ajya hanze. Ibindi ntakeneye. Toto nyaupoli anapima mlegezo gololi katika game funga tu goli atumaliza kimchezo kae goli. Kirima, Kirima. Yewe, adamu namusize mu rugo ngo ngiye guhiga. Ubuze wa mwana kunyura hamenya ra. Ngayibaze sha. Amusigaye na rubanye, ntabwo nzi Ese neza. n'izi matora zara muri gereza? None se amazi rwayakaraba hageze mare nta mwana wanjye kumisa, ahubwo ubu noneho amafaranga igihe yanashize. Si ikibi cyane. Nta kintu nanamusigiye wa. Ikibi cya fande na jowa namwinginze sha ngo amereze nibura. Nta no guheza, nta no gushyiramo imiyaga. Ahantu nabuze n'uburyo ndyama sha, ubu yigereza. Jowa, najua watubabariye, najua we. Fandi, kuko wabonye ko abana basigaye mu rugo bonyine. Reba ukuntu usigaye ngana. Ese wanasimbuka ko mbona nta hantu wanyura? Uzi ko abantu bazanyoberwa kweri? Ako afande najua, basi shyiramo imiyaga. Bavuze ko umuntu atangiye kurwara ibinya, umuntu azarwara ibinya. Eba, n'ibiheri byaraye bindiye nijoro. Yarareke umubu wari uri aha, urabona baraye banyweho n'umusatsi wanjye. Afande, afande, ubu koko umugore wanjye, abana banjye. Wamumbwiriye kuko unyari ari mu rugo wenyine. Ako wabonye ukuntu afande ngiye mugeraho igihe nsanga yagufasha. Eba, numva nashaka ebana mbura nuko nahise menya ko ari afande buriya. Ebana, ngewe meze nk'inkuba wawe. Abanya bakubita nk'inkuba. Shagende inkuba. Ariko ukuntu wamutoraga kuko uzi ko nabonye uri kuri inkuba koko. Shagende inkuba man. Ahubwo uri inkuba, nta bindi zo. Tout pas, ces mots que je n'oublie pas. Je te ton cœur, mais chantais tout bas. Ces mots que je n'oublie pas. Immeuble. Hey, hey. Ko mbona nanjye bidenze, ko mbona ahindutse indembe hasi, ubundi ubwo ni mwebwe usubye babaha igihembe. Umusaza yikanze araterura abaza umuhungu. Ndi kunywa bamufasha kujya afata umwana ku ngufu. Hasa ni mwebwe, twebwe ni mwebwe, ni twebwe, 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 ni mwebwe, ni twebwe. Nibo banze agasuzuguro, banze kurangwaho n'umugayo, bihagararaho nk'abagabo. Gusa ntibyababujije gupfa k'umuntu, n'ubundi ntaho kajya kwihiringa, nta hantu bitaba. Tuza nanjye ndashaka gukaba, oh, niko tubigenza. Niba udashaka kubibona urasa kubyumva, nta n'ubuza guhezwa, n'ubundi zakorewe gucezwa. Damn, oh, ni bande tujyana? Ntimwite ku bana tell zacu no kubaha, dukore mu manywa dukukire. Umwe ufashe amapfubyi, papa wanyu yagiye, baramufunze. Numvishe ngo ni iyihe mpamvu yamufungishije? Atambaye agapfukamunwa kuri za mpamvu namubwiraga. Nagize ngo yarikosoye, kumbi yarakomeje yabigira ibikino. None ubwo bamuzanye hano bashaka kurwanya afande, afande ahita abereka ikarita, arabafata arabajyana. Afande yaramutwaye, yamukuye mu nzira, yamukuye ahagana he? Yamukuye hano. Yamukuye hano. Ubu mubayeho muti? Bavuge cyane. Mubayeho muti? Natwe nyine uko nguko. Ni uko nguko. Kandi mama wanyu amaze iminsi nawe adahari, yaragiye gushaka icyo kurya, nta n'ubu ntaragaruka. Noneho kade nari mfite nimero za petit frère wa papa wanyu, reka muhamagare aze mube mubana, yuko muri ubu buzima murabona ko mutabushobora muri abana. 07852910. OK, mwiza. Allô? Allô? Jean Paul munywanyi wanjye. Yego yego. Wanyitaba hano mu rugo kwa garafurere wawe ko hari akabazo gatoya. Aka kanya. Aka kanya byihutirwa, nsanze atari ibintu byo kuza gutindira mu bintu byinshi, ugomba kubangura. Yewe hari ahantu naringiye ariko reka nambambaranye nze. Ushaka wakwica izindi gahunda zose ariko ukanyitaba, ni ibintu bitari birebera ko ugomba kuhagera byihutirwa. Hoya reka nze. Nta kibazo, ndabizi ko utagiye. Nze ngire vuba vuba rwose, dore hari utwo nari ndimo ariko reka mbigire vuba vuba. DJ Lick Hillways. Oh na na na, oh na na na, oh na na. Walai, abanyakigali, oh, Johnny Joe. Walai, abanyakigali, oh. DJ Lick Hillways. Twiberaga mu cyaro, njye n'umukunzi turi babiri, habe na rimwe nigeze mbona nca inyuma. Ubwo twagize isabukuru y'imyaka 2 tubana, ndavuga ni kugira ngo munezeze. Sorry my dear, twari turi amakuru yari meza. Kunyu zane umushitsi agatebe yicara. Twageze amahoro Johnny we, turyama firingi bwari bwo buzima twagendaniwe bahuye n'amaherere. Mandushi faranga kubera ubwiza bwe arashukwa baramujyana. Erega Johnny abanyakigali ni danje, walai abanyakigali, oh, Johnny Johnny we, abanyakigali ni danje, walai abanyakigali, oh. Ngamanura ubundi ndi kubaha igiti. Nzarenganya bamujyanye, ese nzarenganya uwo mukunzi, siniyumvishaga ko yabikora, ibyo nabonye nagahumamunwa. Twakarabye. Nkarabye jewe njye ntabwo njya nkaraba. Ntasa neza sha kuko mwakarabye. Koko nkuba ndazirikiwe. Mereza pa. Mereza. Yo basi nemeye nicaye. Nkuba ndazirikiwe. Nukuri ntabwo nzongera kwemera. Abana mubayeho gute? Mwabwiye ko hari ikibazo mufite mw'abana ko ntacyo bitwaye. Turakwinginze babaruteye kureba papa dore ntacyo kurya duherutse. Murekure ikibazo gihari rero, iminsi baguhaye bose bararenze, cyakoze hagira umuntu uza mu bavandimwe ntabwo. Azamuzane. Ni umwe mu bavandimwe b'umwe muri bo, ariko rwose ubu nibwo ndi kwatanya mva mu cyaro, bampamagaye nonaha, narindi no mu kazi rwose. Ariko murakoze ko wenda mwadufasha mukaduha nk'aba bana, turareba bari ahakomeye. Uyu Karyoshya ni ese w'aba bana, ubwo yaje mu kaburende kabisa, yaje za huti huti rwose, yarisanze araza ati naze niba aba bana bari mu buzima bubi. Urakoze afande, urakoze afande. N'ibihimbano iba ari bizinesi, iba ari akazi gusa, namwe bihuriye n'agaciro. Njyewe burya ndaguha ko uruwo nahisemo, ijoro n'umutaga ndakwiyumvira. Reka ndirimbire abakunda ikirori, wewe ndagufise. Yabasha muze musubize abavandimwe banyu. Yego. Muze mubasubize abavandimwe banyu baje kubasura. Murabasha ngo nyegure? Haguruka. Yewe, umugongo! Ah! Ese wabaye iki? Mubasubize ngabo hano. Mubasubize abavandimwe banyu baje kubasura. Yo. Urabavana. Mukuru, ni ukuwabaye, ni ukuwabaye ko mukuru wanjye ukubwira rwose, ni ukuri mukuru wanjye, ariko ugira utujya. Yewe, nta kundi nyine byarabaye. Warakokotse. Urabona ko banyogoshe. Yo, wa musatsi wose. Barawunyogoshe. Ikindi ngo gitera umwaka nacyo, reka mpfe kugikoraho, wenda ntawamenya. Jya witonda, jya witonda. Abashinzwe rero nta kibazo, ariko Muraho. Jya mwitonda amakosa mukora. Umuvandimwe twari kumwe nko hano. Mumazemo iminsi kandi Abe. mwahuriyemo n'indwara. Aho ngaho abe. Mwarakokotse. Nabikubwiye, haundi nkunda atari wewe. Yego, bwira. None ko mbere kwe mwitwara gute? Fande. Kandi ntabwo wamfashe, nabuze agapfukamunwa, uramwe ugasa nabi. Ni ukuvuga ngo tuzajya tukamesa rero, nkajya njyamo nk'uko muwakameshe, nawe najya kukagira tukamese, n'ubundi tuzajya tukamesa. Icyo nabafungiye, mujye mugura akanyu, wese agura akiwe. Buri wese ake, n'amafaranga akava he? Wenda akagura nyine, uretse kurakara nanone ndahita nkagura, n'ubundi ndagera mu rugo nshaka uko njya kukagura. Ebana kabisa, njyewe nanjye buriya isomo naribonye, imihini nariye ndi muri gereza, ebana kuryama ahantu na reba na ryaboko ryavuye afande. Hear me one more time, Holy Spirit. Holy Spirit, be my friend all the time. Love forever, my soul, rescue me. Oh Lord. Reka ibeze ndetse ubundi inzira bitayikoze hariho ukuntu imeze. Kubera abasikipa twanyaraje. Abana, abana bize kunywa bavuga iri mumeze mute? Mugire agahoro, muri kuntoneka, dore hano ntabwo meze neza. Ibintu byarakaze mwa bana Mwaba mutamutoneka. mwe mugiye kuzana ka gatebe nicare, ndaza kubabwira uko gahunda ziri. Kuba mwaratwibutse, turi twari turi muri mabuso, njyewe n'uno muvandimwe. Rwose wakoze umuti. Nzongere nkore ikosa, reba ukuntu koko. Ese muvandi, byemeje nabi ka gafora kamaze ngo twongere duteke igikoma twinywere, ko nubwo Abana mu nda bose hameze nabi. kutabavuga. Ntabwo narya ntarangwa iki gikoma. Abana barashonje. Karyoshya we, reka ngiye mve hano ritararenga. Nubwo uriya mugabo namugiriye inama ngo agure agapfukamunwa, amfitiye inzika nubwo wabonye ava muri gereza ahaha. Uriya Ahaha. mukuru wanjye ndamuzi, ni umunyamahane. Ahubwo ubu Ukundi tuzabonana ye. Wa muhambiri wanjye Tunaniye kuri cyane. Eh. Wagiye ukajya kuyiducanira. Mumaze iminsi mutumva umuziki, reka nze mbacurangire twe tubyine. Abubu, abubu, nje baranyobeye. Abubu, abubu. Pastor P, respect man. Amagambo, amashyari, ko mbona byugarije abantu, uca aha, waca aha, ugasanga ni bla bla bla. Buri muntu ku isi afite uko abayeho, ariko ugasanga rubanda bamwihaye. Ese ko ibintu byose ko mbona byajemo amashyari, ibintu byiza ntibibonwa, habonwa ibibi? Waba ufite umugore wikundira, bati ziriya ni inzaratsi. Waba wahinduriwe imirimo, bati kiriya ni ikimenyane. Wambara agakweto keza, agashati keza, bakanugunika. Waba wabonye amafaranga, baturiya ni umunyamitwe. Ari umugavumwa n'ubusa. Reka mbareke nibyinire, kanzishaka nze nibyinire, ubuzima burya ni buto. Wambara agakweto keza, agashati keza, bakanugunika. Waba wabonye amafaranga, baturiya ni umunyamitwe. Ari umugavumwa n'ubusa. Reka mbareke nibyinire, kanzishaka nze nibyinire, ubuzima burya ni buto. Uba wagiye gusenga, baturiya bishushanya. Waba utagiye gusenga, baturiya yarapaganye. Wakora iki wabuze kuvuga abantu? Nta na kimwe, aho ikorera ugendeye. Urukundo rwarashize, inshuti zabaye nke, ntawe mubana kabiri, ntacyo gukuraho. Icyo twibagirwa ni kimwe: abantu barakenerana. Burya kubaho ni ukubana, ntawe umenya aho bwira ageze.